Isaha y'urubyiruko kabisa kabisa ndabyemeza cyane igare ryatunga umuntu naguze ibibanza bibiri igakorokombe je ubikubwira uruganda ndutangizana kuko ndutangije amafaranga 2000 urakora mutuzi undi expert now ukakora ho kasigiriza nkasigo umugeni akazi kagera amafaranga kabisa Isaha y'urubyiruko ndi nubwo nayagwije nanye ndashaka kubenjeniye Ni kiganiro cya Ministeri y'urubyiruko n'ikoranabuhanga kigamije gushishikariza urubyiruko rw'u Rwanda gukunda umurimo bakiteza imbere. Abakunzi be kiganiro Isaha y'urubyiruko bitre amakuru ganye ndabizo muriteguye ya Isaha y'urubyiruko nte bakike abensi murazi nti twagiye tuganira mu biganiro byahise byinsi twabagezezeho uburyo urubyiruko rusisikaye kweteza imbere kwikorera imirimo itandukanye kugira nti babonye akafaranga. Uyu munsi rero turaganira n'urubyiruko rutubwire se amafaranga rukura mu misinga itandukanye mu mirimo bakora itandukanye hirya no hino bayakoresha iki ese waruzi nti amafaranga ni yabyara yandi ese hari urubyiruko mu byukuri muturanye cyangwa huri rusobora kuba rubona amafaranga ariko ruyasesagura rero hano biraza kutubere somo tureba abandi amafaranga babona bayakoresha ibiki bisobora kubateza imbere osobora kubona amafaranga nyamara ukirirwa mu nzoga Changa sentu gule na mituweli, tu gule vikuteze mbele, tiwibe seo neza ya mafaranga, akakuchamianya yentochi. Aliko unoneo, tuje kule urubyiruko. Bufite obuhamya lutango uri yoruo, amafaranga ruamaze kuyajire vikolwa bisanzwe, baza haa gomba kucha na haa gomba kuelekeza, kujiranti urugamba loo kweteze mbele, lukomeze. Leka tulewe runo urubyiruko, tugandire naruo mukanya. Amafaranga mbembwa hora uko nshoboye kose nkizigamira nka 20% kuko iyo umuntu ari gukora abafite objective murazi muri iki gihe kubona akazi ntabwo biba byoroshe abashomeye hano hanze ni benshi so umuntu yizigamira ikintu kugira ngo ejo hazaza cyangwa ako kazi karamutse kanarangiye aho kugira ngo yicare arebe ikindi kintu yakora muri iyo zigama yakoze agikora imbogamizi nago zabura kuko hari igihe ugira amadepense ziri hejuru bitewe na salaire ubona bikaba ngombwa ko iyo ntuza wihaye yo kujya uzigama 20% igabanyuka wenda ukwezi kumwe ntuzigame ibintu nk'ibyo ngibyo ariko umuntu agenda bisiyomota kabasha gukora uko ushoboye tukagerageza abagira neza ngora nkuhagarariye abakozi hano muri iyi supermarket amafaranga mbona buri kwezi aramfasha cyane njye ndantera imbere mfasha mu bibazo binyuranye urabizi ubuzima bwo kugendera ku mafaranga so nimba mbasha kwitunga nkabasha kongera ubumenyi nkora trainings zitandukanye cyangwa nkagira support ntanga wenda ku muryango ibintu binyuranye gutyo amafaranga aramfashije cyane ayo mbasha kuva mu mirimo kandi mfasha no guteganyiriza igihe kiri imbere nitwa Albert Niyonsaba ndi umukozi wa farumasi Strong Medica iherereye hano kuri Eto Muhima akaba ari farumasi igira imiti ivura abantu mu mwuga wanjye rero namaze kwiga mbona akazi akazi kanjye rero icyo kamfasha muri income nkuramo bimfasha kubaho mu mibereho yanjye ya buri munsi icyambere narihiye barumuna banje ndetse n'abashiki banje barimo bararangiza za kaminuza ikindi nguramo ibyuma bya muzika burya njya nanacuranga cyane nguramo ibyuma bya muzika bimfasha iyo ndi mu mirimo itandukanye nyuma y'aka kazi mu bukwe ndetse no muri muzika bitandukanye hanyuma rero kandi nanone iyo mvuye muri aka kazi njya mu studio ngakora indirimbo zitandukanye za gospel ndetse n'izindi amafaranga nkura muri kano kazi niyo ngenda nishyura muri ibyo byose akaba ari bimwe nabyo bituma imibereho yangiye buri munsi igenda izamuka nitwa Mukamutuzo Marie Alice kandi umukozi hano muri Kenkayeri neza and General Business Limited amafaranga nakira nyakura ni umushahara wanjye wa ngaho kazi
imodoka yanjye uburyo nya savinga nyajyana ku ishuri kuko ngenda cyane mu nyeshuri nyakoresha mu matike ngura amaserivisi ya note n'utundi tuntu two ku ruhande dutandukanye umunyeshuri abagomba nitwagenda Imana Samuel ndo umutekinisiye muri Mobisol nabanje gufata formasiyo za Mobisol dakora nyuma haza kuza izindi formasiyo za OYE iyo muri SNV ndumva ariko batubwiye rero urebye ngikora ntarabona izo formasiyo nta kibazo ariko naho moneze kubona na formasiyo zindi nazizo za OYE nkubwira nabwo hari ibintu byinshi nungutse mu bisoro nkigeramo nabonaga amafaranga kubera ko dukora pari komisiyo ukavuga uti mbonye ibihumbi wenda 150 ku kwezi numvaga ko no ku kwezi gutanza yabona ku buryo nashobora gufata ibi 150 ijana nkari twika rigashya nta kintu nabwira umuntu gifatika ngo nayakoresheje iki abanzi ko akabyiniro kameze neza kayize ari akanjye rero nkurikije amezi 5 namaze ntarabona formasiyo zawe hakuriza nandi abiri amezi 5 yo ya mbere ukwezi kumwe kwa nyuma ko muri navuga ko muri oye reka mbyitegure iki ukwezi kumwe ko muri oye kurandutira 5 ya mbere kuko yaranyubatse cyane ikintu cy'amere cyanyubatse mbese no kuzigama kumenya kuzigama tatu bya kane by'amafaranga ninjize bana aranda ya saving amafaranga mu bijana nda ya saving igihe cyose ngomba kuyapangira mu bintu nkora ndumva ko ntagomba kuyakoraho nyuma y'izo training nakoze naguze ikibanza cya 2 million ntago kumva ngo hari umucuruzi runaka ufite amamodoka waguze ikibanza cya 2 million ntago bigomba kuntera ubwoba kandi nanjye mfite uburyo nzigwa kuzigama cyangwa buryo nabona amafaranga nkaba nayishyura cyuzaga imyenda ya caguwa ntangira iyo business hamwe n'2020 by'amanyarwanda ibyo rero ntago wavuga ngo mu myaka 7 ishize byabashije kugutunga bibasha kuguteza imbere bibasha kugukuriramo brand name ariyo Francis Zahabu mubona ariyo marque numva nifuza ko mu minsi iri imbere izakomvisinga ku buryo abanyarwanda bose bashobora kuvuga ati twebwe turambara iby'iwacu twambara imyenda ikorerwa mu Rwanda ibyo byose ni achievement iterwa no kuba waraziganye cyangwa no kwiha intego ukavuga ati ndashaka kugera hano ushize twabyerekanye Rwanda Day Atlanta aho twabonye abadiaspora ba muri Amerika banabyishimiye cyane barabiguze ni ibyo ngibyo ukagira intumbero ukabanda ndakora saving ndasavingira inotike kugira ngo nzajye kwerekana kino kintu rero mwabyumvise ikiganiro cyacu kiracyahari cyose turacyakomeze ariko mbaza wewe ukurikiye ikiganiro ese wowe ayawe yakoresa iki ebaze nawe kandi urayabona tekereza hari ya hose yatwara ufata kapapura wandike ese ayo nabonye umwako usize cyangwa icyumweru usize naye yakoresa iki ugire bije ufata kalamu ugende yandika kamwe kabiri katatu umenye aho amafaranga yawe ajya bensi barayakorera ariko ntibamenye aho yerekeze bamwe bakavuga ngirenza si ubundi ntingira umuntu anterereze bidayimoni ukaza amafaranga urayabona ariko mbyukuri amafaranga akakucika nibiza rero kugira nti ugiye gukorera amafaranga uzi aya amafaranga uzayakoresa iki kamenya yuko amafaranga ugiye gusohora mu kwezi ukayasohora wabanje kugira saving ukora mbere niba ubonye amafaranga niba ari amafaranga runaka winjiza ku kwezi cyangwa mu gihe runaka ukabanza ugafata aho ayo wimenyereje yuko ugomba kubika ukabanza ukayabika then ukaba wakoresha amafaranga usigaranye birafasha mu gihe cyiza aho kugira ngo ubanze ukoresha amafaranga usevinga yo usigaranye ahubwo wasevinga mbere ugakoresha nk'inama nagira urubyiruko bagenzi banjye batabasha gukoresha neza
amafaranga amafaranga babona mbese so kuvuga ko bose bafite akazi bahimba ako byibura wenda haraho bakora amafaranga nuko batajya bayasesagura umuntu abone aya amafaranga yumve ko agomba gusohoka agomba gukora umusatsi buri munsi nimba ari umukobwa nimba ari umuhungu ko atagomba kuyajyana mu kabari ngo yakoreshe utundi tuntu twe ku ruhande twe dusanzwe twashaka kugura telefone nziza bise ibyo ngibyo ko atari byo ahubwo yakagombye kugenda wenda we nimba atari umunyeshuri nk'uko nabivuga nkanjye akagenda akaba yatangira wenda ati ahera kuri makeya ayajyana nko muri banke akagenda akayabika akazagira igihe cye wenda igihe runaka akazamwungukira akaba yareba nk'akantu runaka ashobora gushinga kudufaranga duke yafite akazajya agenda azamu kuko wenda urabona nkanjye ibi bintu nkoramo bingana gutya suko nyirabyo wenda yatangiye gutya ngo ate agira ibintu bingana gutya hari aho yahereye wenda hatoya afite bike bike bigenda byiyongera abafite ibintu bingana gutya urubyiruko rujya rukunda kugira defo yo kudashaka kubaho uko nivo yabo imeze inama nabagira no kubaho ariko nanone urebye amafaranga winjiza ugasanga umuntu ahembwa 50,000 ariko ashaka kwambara inkweto y'80,000 umuntu ahembwa 100,000 ashaka kuryama mu nzu y'150,000 ibyo ntago ari byo nugendana na nivo yawe nta uzaguseka kimwe nuko akenshi usanga nta n'ubu kwitayeho nubwo wibwira ko ngo abantu bari kukureba ngo mbese barimo baragukurikirana muri iki gihe buri wese arireba akimenya nta uba witaye ku wundi niyo mpamvu rero ikiza ni ukugendana na nivo yawe etape par etape wazagira menshi ukabaho mu buzima nyine bwiza kurushaho waba ufite make ukagerageza kubaho mu buzima butaguhenze aho kugira ngo ujye gufata amadeni cyangwa ugende ukora amanyanga gukora ni ikintu cyiza ntibakanegirije akazi kuko akazi kabi gatanga keza kandi ntabwo aba ari kimwe nko kwicara mu rugo n'abantu bakubahira icyo ngicyo kubukora nabashishikariza gukora akazi ako ariko kose ntibategereze ko babona ko mu biro cyangwa iki kuko akazi uko kaba kameze kose kandi n'amafaranga ntabwo aba make buryo biterwa n'uyakoresha bakajya banazigama amafaranga babona uko yabangana kose bakiprogramma nubwo waba uzigama 100 nubwo waba uzigama angahe ndabizi ko mu gihe icyo ari cyo cyose azageraho akagwira kandi ukazagera ku nzozi ushaka aha mwabiyumviye ababona mwabiyeboneye ikiganiro cyacu rero ndabona kijya ku musozo kubera ko umwanzi w'amasaha n'ibihe cyangwa umwanzi w'ibihe n'amasaha ariko nkurarikira kutazakikwa n'ikiganiro cyo butaha ariko mbyukuri usigara na akantu nibura uvuga uti hari icyo nize muri iki kiganiro kugira ntuzubakire n'icyo butaha kugira ntusigare inyuma mu rugamba rwo kweteza imbere muri kumwe na ambasada ndetse na ministeri y'urubyiruko ndetse n'ikoranabuhanga mu rugendo rukomeye kandi ruteze imbere twese hamwe nk'urubyiruko Isaha y'urubyiruko kabisa kabisa ndabyemeza cyane igare ryatunga umuntu naguze ibibanza 2 igakorokombe je ubikubwira uru ruganda ndutangizana kuko narutangije amafaranga 2000 urakora mutuzi ubundi expert nawe ukakoraho ukasigiriza nkasigo umugeni akazi kagera amafaranga kabisa Isaha y'urubyiruko ndi nubwo nayaguhije nanye ndashaka kuba engineer Ni ikiganiro cya Ministeri y'urubyiruko ikoranabuhanga kigamije gushishikariza urubyiruko rw'u Rwanda gukunda umurimo bakiteza imbere Isaha y'urubyiruko